Twongeye kubaha ikaze no kubasuhuza mwebwe badukurikiye kuri YouTube channel Sikubwabo TV. Aho ni wa mwanya tumenyerewe ijambo ry'Imana tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Reka mbere yuko dutangira rero kubagezaho ijambo ry'Imana mbanze nsenge kugira ngo dutambutse iryo jambo ry'Imana neza Uwiteka bagire neza. Mana Yehova uwaremye ijuru n'isi w'ibyiringiro bizima bifite ubugingo. Turagushimye kongeye kutwemerera kuba twongeye kugaragara hano niko bw'imbaraga zawe ntago ari imbaraga zacu cyangwa se z'abandi bantu runaka. Icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Twagiye tubagezaho cyangwa se twagiye tubagezaho ibyigisho bigiye bitandukanye bivuga kugaruka, bivuga ko uriho kubw'imbaraga z'Imana atari kubw'imbaraga z'abana b'abantu. Uyu munsi wa none nje kukubwira ngo kora nka Mariya ariko mu isi ya Marita. Bizagufasha cyane. Uwiteka tugire neza. Ngiye nkuko bisanzwe ni Munyambo Jean Paul tubarizwa ahari mwagiye mwibaza ati cyangwa se mwagiye mwibaza ati se aba bantu noneho bakorera he umurimo w'Imana, basengera he? Itorero ni Ebenezer Rwanda arifite icyicaro hano Kacyiru kuri Minagire. Uwiteka duhana umugisha kandi akomeze abagire neza mu buryo ubwo ari bwo bwose. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka igice cya 10 umurongo wa 38. Nakubwiye ngo kora nka Mariya ariko mu isi ya Marita. Hari wakwibaza ati se noneho uyu muntu aje kutubwira aba bantu nago ndi kubara Mariya wawe ndi umuturanyi wawe cyangwa se Marita umwe w'umuturanyi wawe. Oya, ahubwo nje kukubwira babandi bari inshuti za Yesu bashiki ba Lazaro. Nibwo raza gusobanukirwa nimara gusoma nibwo ndi bukubwira uburyo ukwiriye gukora nka Mariya mu isi ya Marita. Uwiteka Yehova akomeze akugire neza. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka igice cy'icumi umurongo wa 38. Haranditswe ngo nuko bakigenda bajya mu kirorero, umugore witwaga Marita aramwakira amujyana iwe. Uwo yari afite mwene se witwaga Mariya yari yicaye hafi y'ibirenge by'umwami Yesu yumva ijambo rye. Ariko Marita yari yahagarikishijwe umuti yari yahagaritswe umutima n'imirimo myinshi yo kuzimana. Aho bigeze aramwegera amubaza ati databuja, ntibikubabaje yuko mwene data yamariye imirimo? Wamubwiye akamfasha? Yesu umwami Yesu aramusubiza ati Marita Marita uriganyira wirushya muri byinshi, ariko ngombwa ni kimwe, kandi Mariya ahisemo umugabane mwiza atazakwa. Uwiteka kugire neza. Uwiteka aguha umugisha mu buryo bwose wudukurikiye. Tubonye iby'abakobwa babiri, uwitwaga Marita uwitwaga Mariya. Marita arangarangije ngo Yesu akimara kugera mu kirorero, Marita aragenda aramwakira mujyana iwe. Amaze kumwakira mugejeje iwe arashyashyana ajya gukora imirimo myinshi yo kumuzimana no kumwakira. Ariko icyo nakundiye Mariya ntabwo yavuze ati uyu reka mwakire. Oya, ahubwo yaravuze ngomba kwicara ku birenge hafi y'ibirenge bye nkatega amatwi ijambo ijambo aribuze kumbwira, kuko Yesu afite ijambo ry'ihumure, Yesu afite ijambo rikomeza, Yesu afite ijambo ryakugira umumaro mu gihe gisa nk'iki ngiki cyangwa se mu gihe gisa nk'igihe urimo. Marita arangije abonye uburyo undi yicaye ateze amatwi ijambo ry'umwami Yesu, Marita arangije arababara cyane aragenda akomanga Yesu aramubwira ati ase mwami ko kweri data buja, ntabwo bikoje nta no guhangayikishijwe yuko uyu mwene data yampariye imirimo, wamubwiye akaza akamfasha. Yesu arangije aramureba ati Marita Marita uriruhiriza ubusa muri byinshi kweri?
ndagira umubwire birashoboka gukora cyane birakugira ngo utere imbere birashoboka yuko ukoresha imbaraga nyinshi z'umurengera birashoboka gukoresha imbaraga ufite mu buyobozi runaka kugira ngo utere imbere ndetse rimwe na rimwe ugakora ibidakwiriye ugakoresha iby'uburiganya ugakoresha ubwambuzi ariko umugabane muzima ni ukumva ijambo ry'Uwiteka ukarigenderamo ukaryitondera kuko Mariya arangije ngo atega amatwi ijambo ry'Uwiteka Mariya arangije atega amatwi ijambo rya Yesu ndagira umubwire impamvu nakubwiye gukora nka Mariya mwisi ya Marita Marita ari mwisi yo gukoresha imbaraga z'amaboko Marita ari mwisi yo gukora kugira ngo atere imbere Beno nguwe yanakora ibidashoboka Beno nguwe yanakoresha ubwambuzi Beno nguwe yanakoresha uburiganya Beno nguwe yanariganya byinshi akariganya abana bakariganya abavandimwe akariganya abaturanye ariko Mariya acisha make agateka icyo umwami amubwira yarangiza akakigenderamo yarangiza akagikoreramo Ndero nuba nka Mariya mwisi ya Marita mwisi ya Marita uzaba ushakisha ibibero kugira ngo utere imbere kuba birirambira ngo dukwire gukora udakora nakaryo ugomba gukora ariko muri byo ukora mbere na mbere ukabanza Imana niyo mpamvu nkubwira ngo ukora nka Mariya mwisi ya Marita mbere na mbere ukwire mu buzima bwa ukwire kubanza Imana mu rushako rwa ukabanza Imana mu rubyaro rwa ukabanza Imana mu mibereho ya ukabanza Imana mu mikorere ukabanza Imana mwitore ukabanza Imana mwivuga butumwe kabanza Imana nibwo uzabona umugisha Imana izaguha imigisha y'uburyo bwose izaguha amahoro uko nujya gukora ibyo murengera nubanze mu Imana bizayoyoka Satana azaza bikinagiremo ariko nubanze mu Imana Imana izazi guhagarareho ese ukora gute ese ubayeho mu buhe buzima ese ntago ushashyana amanywana nijoro ntago ukora amanywana nijoro kugira ngo ubeho utere imbere ukibagirwa yuko ibyo byose hari ubitanga umurembye yaremye avuga ngo mu byo dukora cyane nitukaje twishuka yuko byose tuba byavuye mu maboko yacu ahubwo ubitanga niwe nyiri ijambo niwe Uwiteka Imana ishobora byose bene uwo nguwe umubanje mu buzima bwawe iyo muvuze ati mwami nkugize umuyobozi w'imibereho yange nkugize uwa mbere mu rushako rwange nkugize uwa mbere mu rubyaro rwange nkugize uwa mbere mu muryango wanje nkugize uwa mbere mu kazi kanjye nuko uba amahoro o Yesu yaravuze ngo mbahaye amahoro nago amahoro Yesu yatanze ndagira nkubwire uhere mu mwaka wa 33 Yesu avuga ngo mbasigiye amahoro nago ayo mahoro yari yakongera gusubira mu ijuru oya ahubwo ikigenzi ni ukuvuga ati wa mahoro we ndakwakiriye naho yigeze ajya yuvuze ndakwakiriye ukayizera ukabigenderamo akugeraho mu gukora nka Mariya mwisi ya Marita Imana izaguha umugisha Imana izakurwanira wa mugabo we wa musore we wa mugore we wa musaza we na wa mukecuru we hari abakecuru nkunda bavuga uko bya biri kose ntago bwakwira tutavuza Imana ntago bwakwira tutasiye imbere y'Imana ngo tuvuga twumve iki Imana itubwira biriya ko tubwira ngo nuko mutega amatwi mwumve icyo umwuka abwira amatorero icyo umwuka kubwiye rero kora nka Mariya mwisi ya Marita uzabona umugisha Uwiteka Imana ikugire neza kandi nukora no mwete mu byukora ariko abanje Imana ukirinda ibibi Imana yanga uzabona amahoro Imana y'amahoro ibarwanirire